toilette yinguye mbona uriya muburiya muramburi mpahari arimo narimo kunaga no mbona ikintu kibuntaga nawo muhari yakuriye akintu bamukubise ehayise agwaho ngaho itafari rya mufate mu rubavu aheramo gutyo kugeza hapfuye Bizimana Regis ngo yitwikira ijoro ryo kuri uyu wa mbere ajya kwiba uwitwa Habimana Jean Dodi gusangwa kimara kwinjira mu nzu aho yaseseye yinjira ngo mu kugaruka yagarukanye isafuriya ndetse n'inkweto harimo n'agafuka abanza kubindaga inyuma y'inzu ariko ubwo yasohokagamo ngo itafari ryaje kumutsindagira mu rukuta birangira uyu Bizimana Regis bikekwa ko ari we wari ugiye kwiba ahasize ubuzima uyu Habimana Jean Dodi bikekwa ko ari we wari uri kwibwa ngo yasohotse agiye mu bwiherero ahita asanga umurambo wa Bizimana Regis umanitse aha mu gikuta ngo biba ngombwa ko njya kuri toilette ngeze kuri toilette nkinguye mbona uriya muramburi mpahari arimo narimo kunaga no mbona ikintu kibuntaga nawo muhari yakuriye ubwo nahise nongera mpita ngarutse nsubiza aho urugiye mpita nsubira inyuma njya gutabaza gusa ubwo navuye gutabaza nje twageze n'abayobozi bamvuki bahita bahasanga ziriya nkweto n'agafuka Bamwe mu baturanyi bahise batabara vuba na bwangu nabo baganiriye na BTN TV bahamije iby'aya makuru bagira bati no kese twayemenye mu rukerera ubwo nyine uriya nyiri gisa uriya bari baje kwiba ubwo yatabazaga twese tuza nk'abahuruye dusanga ko umuntu aracyamanitse mu idirishya ko yakagiye kwiba nta kintu bamukubise ehayise agwaho ngaho itafari rya mufate mu rubavu aheramo gutyo kugeza hapfuye nyine yasi ya we yuririye ku kivovo agenda aca mu kantu kameze nk'akadirishya ariko hari muri toilette ari ari ubuhumekero bwa toilette aciyemo neno imbaraga ibiro uko angana arayisanga arabyibushye cyane ntiyajyamo ngo akwirwemo ahubwo mu kuvamo itafari rya mufashe mu rubavu ribari mu bujije umwuka urumva guhumeka kuba gukeya abaguyemo umutwupfamo ananirwa kuvamo ananirwa no ku aheramo mbese makuru njya kuyamenya nayamenye nka saa 12 za mu gitondo nasanze arimo kuri yanaganamo gusa bigaragare ko yinjiyemo ibyo yasohokanye byari bike yagira amahirwe akinjiramo byose yari kubimaramo nanjye nasanze yinaganitse kuriya gusa ariko nubwo bavuga ko Bizimana Regis utuye mu mudugudu wa Cyeru mu kagari ka Rusheshe yari agiye kwiba bamwe mu baturage bavuga ko ubusanzwe yari asanzwe abana n'uyu Habimana Jean Dodie bityo ngo yari amaze igihe atabanye neza ari umugore we muri aka gace ngo yarimukiye mu Bugesera ngo yari agiye gutora ibikoresho bye bityo ngo yasanga Jean Dodie adahari akajya guca ngaha hari ubuhumekero bw'ubwiherero bikarangira asize ubuzima hariya mu makuru dufite twagiye twumva neza ku bantu b'inshuti ze ngo hari udukoresho yasize muri iriya nzu uriya mugabo ngo babanye bigeze kubanaho muri iriya minsi ariko hari hashize nk'icyumweru batabana yarimuke mu Bugesera ati noneho yari agarutse aje kutureba utwo dukoresho asanga nyiratwo nyiri iriya nzu adahari ubwo bakeka ko ashaka ko yinjiye agiye kuramo utwo dukoresho twari twasigaye kurura amavandimwe babanaga yasanga nawe akiranje akareba uko yajya kudukuramo bikarangira ahezemo kuri umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Masaka gusa n'ibyadukundira ariko ubwo yahavaga polisi ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha RIBO bari bamaze kuhagera barimo bakora iperereza mu gihe umurambo wa nyakwigenderaho wari ukira aha ngaha yaguye nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali ko ibibanza byo muri site byose bigurishirizwa mu rwego rwa site akaba ariho bakora amasezerano ubwo urumva niba abo bayobozi bo mu rwego rwa site bashobora gusinyira umuntu bakamuha n'ibyangombwa akagira ubwo aza gusiza ikibanza kandi babizi ko atarimo we ubwo urumva nyine hari ikibyihishe inyuma umuntu atamenya icyo ari cyo nicyo kibazo wenda cyakurikiranwa ngewe icyo nzi kuri ubutaka nzi ko ari ubwadewe ni impungenge zigaragazwa n'abo mu muryango wa Nshimirimana Deo barimo gutabaza ngo be babasha kurenganurwa n'inzego bwite za leta nyuma yo kugura ikibanza giherereye muri site iherereye mu mudugudu wa Kamuyinga mu kagari ka Karembo mu murenge wa Gahanga mu karere ka Kicukiro bamara kukigura ngo bakaza gutungurwa n'uko ubuyobozi bw'iyi site bwaje kugisaturamo kabiri kimwe cya kabiri cy'iki kibanza kikagurishwa undi muturage
kuri ubu watangiye n'imirimo yo kugisiza. Mu gushaka kumenya amakuru yaramashira kinyoma nimba koko buno butaka cyangwa se kino kibanza cyaraguzwe na Nshimirimana Deo, ku murongo wa telefone twamuhamagaye nawe ntiyashidikanya avuga ko ari mu gutabazanya kuba wa perezida wa Repubulika ngo bitewe n'uburiganya bukomeye bwakozwe n'abayobozi b'iyi site bamugurishirije ubutaka atamenyeshejwe. Naje kujyayo muri mars kwa kabiri ngiye kureba mu binduzi igipapuro cyanjye cy'ubutaka, nsanga ubutaka bwanje site yarabutwayemo, bambwira ngo kibanza cyanjye cyatwawe n'umuhanda. Ndavuga nti si byo, bacanje mara kigurishije. Umukuru w'igihugu cyacu nashaka musare kabisa, nta muhanda waciyemo, kibanza cyanjye barakigurishije, batora amafaranga 20 miliyoni muri icyo kibanza barayatwara. Ndababajije bambwira ngo kibanza cyanjye cyatwawe n'umuhanda, kandi atari byo ngo basubize amafaranga, ngo basubize amafaranga cyangwa ikibanza bahanga ngo ni ikiriya nyine usigaranye, kandi kandi akabanza gatoya ikibanza cyari nayifise. Kibanza cyari cyari kinini, yabuze imyaka 12, ndakiguze yagize muri 2012. None aha niho bagiye kuvuga ngo kibanza cyanjye ngo si cyo, icyo nayifise ngo ni ikiriya asigaye. Byatumye twerekeza muri uyu mudugudu wa Kamuyinga ho mu murenge wa Gahanga tuganira na bamwe mu baturage bahatuye. Umwe mu bahingaga muri kino kibanza mbere y'uko bateguraga kuza kucyubaka aganira natwe, ashimangira ko buno butaka bwose kino kibanza giherereyemo bwari ubwa Nshimirimana Deo, ngo nawe agatungurwa n'uko bwagurishijwe mu buryo bw'uburiganya. Ngewe icyo nzi kuri ubu butaka nzi ko ari ubwa Deo, noneho nyuma yaho ndabyibuka ko yaje uhaciye nta gihe gishize naramuhamagaye. Oya, nabwo sinamuhamagaye yari ageze hano, ndamubwira nti Deo usigaye ugurisha ntunambe fanta, kandi ubutaka bwawe ari njye bugucungira, kuko nari namaje kubona yuko ngo bakuyeho ikibanza bakigurishije. Deo aravuga ati no, ati ntabyo nzi, ati sibyo uvuga ni ukuri. Ndamubwira nti numvishe yuko ahantu hagurishijwe bari baramaje gukata ikibanza, barakuyeho, baratemye imbibi zari ziriho za hano hepfo n'aha ku mpande. Ubwo rero niho yavuze ati atayo makuru nibyo numvishe, reka njye kuri site njye kubaza. Ubwo rero nyuma yaho niho yaje kumbwira yuko ngo bahagurishije, ngo ari site yahagurishije. Ubwo rero nibwo yatangiye ibibazo byo kugira gute byo gutangira kuburana. Wabukoresheje igihe kingana iki? Imyaka 6. Wabukoreraga iki? Nabuhingagaho ibishyimbo, ibigori, ikindi mpingamo n'imyumbati. Nubwo gusa naje kubatura nyuma ngasanga uyu mumama Kabagabira ari buhahinga na site yari itari yacibwa. Birangiye rero bamaze guca site hazamo iki kibazo nyine icyo kuba ashobora kuba yabibwa ubwo butaka. Noneho rero twebwe byagiye mu nzego zitandukanye, byahereye mu mudugudu biraganirana birazamuka bigera no mu rwego rw'akagari biranga bigera mu murenge, hazamo n'iby'abacamanza kuko n'ejo bundi bamaze kuhasiza hahise haza abavoka baza kubihagarika baza kubibaza ngo ntibyagire icyo bitanga. Byazamutse mu rwego rwo hejuru hagati aho rero nyine numva wenda namusabira nuko mwamufasha nk'abanyamakuru nyine ikibazo mukamufasha kuba cyazamuka hejuru kikagera mu babishinzwe mu rwego rwo hejuru hisumbuyeho, akareba ko wenda yasubizwa ubutaka bwe kuko niba atabutaragurishijwe nta gihamya ihari, ndumva aricyo kintu yakorerwa kuko iki kibazo kirakomeye cyane. Bavuga ko ikijyanye n'uburiganya bw'ibibanza muri iyi site ngo bikomeje gukaza umurego, bagasaba ko ubuyobozi bwite bwa leta bwakagombye guhagurukira iby'iki kibazo. Byatangiye kugaragaraho bakatiye site. Icyo twamusabira ni iki uretse ubutabera bwagera bwamurenganura mukamusubiza ibye? Ibibanza byo muri site byose bigurishirizwa mu rwego rwa site, akaba ariho bakorera amasezerano. Ubwo urumva niba abo bayobozi bo mu rwego rwa site bashobora gusinyira umuntu bakamuha n'ibyangombwa akagira ubwo aza gusiza ikibanza kandi babizi ko atari muwe. Ubwo urumva nyine hari ikibyishimo umuntu atamenya icyo ari cyo, nicyo kibazo wenda cyakurikiranwa. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gahanga Rutubuka Emmanuel mu ijwi rye yadutangarije ko kino kibazo kizwi, interere y'iki kibazo nk'inzego bwite za leta bakinjiyemo ndetse bakanagiha umurongo. Twarakimenye barakitubwiye ndetse turanabasura nk'itsinda ry'ubuyobozi n'abatekinisiye
ndetse na bageze n'aba kansesite n'abaturage muri rusange. Twaje gusanga rero Deo nta kibazo afite kidasanzwe, babakata ibibanza batera amabome, hanyuma we bigaragara ko ashaka ubutaka bunini ahaciye umuhanda, nawe agashaka ko bahagarura bakahashyira bakamuha compensation ku bundi butaka butarubyindi muturage. Twagihaye umurongo rero kandi numva cyaracecetse. Kuba taranyuzwe n'uburyo mwagihayemo umurongo, hagiye gukorwa iki mu gihe ari gutabaza inzego bwite za Leta ndetse na Perezida wa Repubulika? Ntabwo ntekereza ko icyo ari ikibazo cyiza na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni ikibazo cy'inzego. Niba urwego rwagikeje bitaramunyuze, ntabwo ajya muri Perezidansi ahubwo agana Akarere. Kugeza kuri ubu abaturage bavuga ko Yudeo yakagombye kurenganurwa ngo bitewe n'uko urimo kugisiza arimo gukingirwa ikibaba n'ubuyobozi ndetse n'ubuyobozi bw'iyi site, ngo kubera yuko ari uwo mu muryango w'abakomeye kandi ibyo bitakagombye kugenderwaho. Amakuru mashya tuzamenya kuri iki kibazo tukaba tuzayagarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Gahanga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papa.